Nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amahoro Imana itanga, amahoro Yesu Kristo ashyira mu mutima wemeye kumukingurira, akaza akamubera amahoro, akomeze agwirire mu mitima yacu. Muri uyu mugoroba mwiza tugiye kuganira amagambo makeya ashingiye kuri ku kintu twigeze kuganiraho cyitwa isabato. Twafashe umwanya munini tuganira ku isabato, tubona isabato mu by'ukuri ko Bibiliya ntabwo ivuga isabato nk'umunsi, ahubwo isabato ivuga ni Kristo, niwe kiruhuko cy'ukuri, niwe wenyine ushobora kuruhura umuntu, niwe wenyine ushobora kuruhura umunyabyaha, kandi noneho itegeko ry'isabato ryo ko risaba, twabonye yuko ibyo rivuga uburyo bwose mu buryo bw'umubiri ntirishoboka, mu buryo bw'umubiri ntirishoboka, ndetse si itegeko rya kane gusa rivuga iby'isabato, ahubwo ni amategeko yose muri rusange. Uko twasomye Bibiliya itubwira yuko icyatumye Imana itanga amategeko ntabwo ari ukugira ngo abantu bayumvire cyangwa se bayakomeze hanyuma bacungurwe cyangwa babone ubugingo, ahubwo amategeko yatangiwe kugira ngo Imana igerageza abantu ibereke, mu by'ukuri ibereke yuko nta muntu n'umwe ushobora gukomeza amategeko, ndetse ibereke uburyo ki babaye babi, icyaha cyabahindanije, ku buryo uretse kwisunga Yesu Kristo gusa nta bindi byiringiro wagira ahandi hantu ukura. Mu kuva nyine igice cya 20 ku murongo wa 20, Imana imaze kubaha amategeko, niko Mose yarababwiye ngo, Mose arababwira ati nimuhumure kuko Imana izanywe no kubagerageza no kugira ngo gutera ubwoba kwayo guhore imbere yanyu mudakora ibyaha. Twabonye yuko nta butumwa bwiza bubwira abantu kudakora ibyaha, kureka ibyaha, ahubwo ubutumwa bwiza bubabwira gusanga Yesu Kristo kugira ngo abakize ibyaha, cyangwa se gukingurira Yesu Kristo. Uvuga mu Byahishuwe igice cya 3 ku murongo wa 8, Byahishuwe igice cya 3 umurongo wa 20, ahubwo aho avuga ngo ku murongo Byahishuwe igice cya 3 ku murongo wa 20 aravuga ngo, dore mpagaze ku rugi ndakomanga, umuntu niyumva ijwi ryanjye agakingura urugi, nzinjira iwe dusangire. Uyu Yesu rero uhagaze ku rugi rw'umutima akomanga kuri buri rugi rw'umutima, kuri buri mutima wa buri muntu wese arahagera, kuri buri mutima wa buri muntu uwo ari we wese arahagera, kuko niwe ntama w'Imana, niwe ukuraho ibyaha by'abari mu isi, nta kindi kimuzanye. Ikibabaje ni uko abenshi bamaze kwiga inyigisho cyangwa se ibyo Yesu yagereranije n'uburozi, bamaze kurya uburozi bw'inyigisho z'abanyedini, babandi bafite inkovu z'ibyaha mu mitima yabo, babandi batigeze bemera gukizwa na Yesu, maze bababwira yuko Yesu yaje abaha bya bindi byose, abaha bya bindi byose. Babandi, hari icyigisho ndimo gukurikirana mu mwanya, umuntu avuga ukuntu umuntu wegeze kwaka uburenganzira ngo bwo gushima Imana, hanyuma ati ku musaraba biranagana. Batangira kwibaza, bagira amatsiko yo kumva ikintu agiye kuvuga, bagiye kumva bumva aravuze ngo ku musaraba ntahakuye amabati yo gusakara inzu, hari abahakuye abagore, hari abahakuye abana, hari abavuga ko bahakuye imodoka, hari abavuga ko bazahakura n'indege, hari abavuga ko ariko ku musaraba nta kindi gihari, hari ubugingo. Ku musaraba wa Yesu hari ubugingo. Yesu Kristo rero iyo umukinguriye aguha ubugingo. Yesu Kristo ari mu isi yaravuze ngo, mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura. Kuri Yesu Kristo niwe sabato y'ukuri.
Yesu Kristo niwe kiruhuko cyacu. Muri Yesu Kristo niho honyine bishoboka ko umunyabyaha yaruhuka agatandukanywa n'ibyaha bye, ntabe agifite umutima umuhagazemo, neza neza intambara zikaba zirarangiye muri Yesu Kristo. Niho intambara zirangira muri Yesu Kristo. Intambara zo kurwana n'ibyaha, intambara zo kurwana na Satani ziba zirangiye muri Yesu Kristo. Muri Yohana igice cya gatatu, yaravuze, Yesu niwe wabyivugiye abwira Nikodemu. Yohana igice cya gatatu yabwiye Nikodemu ngo iki? Yamusobanurira ibyo kuvuka ubwa kabiri, agenda abimusobanurira intambwe ku ntambwe, kugeza igihe aho yageze ku murongo wa 12, aravuga ngo ubwo nababwiye iby'isi ntimwemere, nimbabwira iby'ijuru muzemera mute? Ntawazamutse ngo ajye mu ijuru keretse umwana w'umuntu wavuye mu ijuru akamanuka akaza hasi. Ku murongo wa 14 amubwira noneho icyo kubyarwa ubwa kabiri mu by'ukuri icyo ari cyo. Yari yatangiye amubwira iby'amazi, yatangiye amubwira ibyo kubyarwa ubwa kabiri, ntiyabyumva. Amubwira ibyo kubyarwa n'amazi n'umwuka, ntiyabyumva. Arakomeza rero ku murongo wa 14 aramubwira ati, kandi nk'uko Mose yamanitse inzoka mu butayu, niko umwana w'umuntu akwiriye kumanikwa, kugira ngo umwizera wese abone guhabwa ubugingo buhoraho. Nguko uko Yesu yavuze, nguko uko Yesu yabwiye Nikodemu, nguko uko umuntu abyarwa ubwa kabiri. Abyarwa ubwa kabiri biciye mu kwizera Yesu Kristo waje gucungura isi, waje gucungura abanyabyaha. Ku murongo wa 16 akavuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege, kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Ikibabaje, idini ryigishije abantu yuko abantu bazarimburwa n'Imana, ngo Imana irimo gucana umuriro wo kurimbura abantu. Nyamara iyi Mana yakunze abari mu isi bose, ni bose. Nta muntu Imana yageneye kurimbura. Imana irema umuntu mu itangiriro, itangira ivuga ngo tureme umuntu agira ishusho yacu ase natwe. Niwo mugambi w'Imana, n'umugambi mwiza kandi n'umugambi uhoraho. N'igihe umuntu yari amaze gucumura, ntabwo Imana yigeze ivirira uwo mugambi wayo. Ntabwo Imana yigeze yifuza kubona umuntu arimbuka, ahubwo yaje kumucungura. Imana yigize umuntu, Imana yigize umuntu, iramanuka iraza isa natwe. Yesu Kristo, ishusho y'Imana itaboneka, araza aba nkatwe, ageragezwa nkatwe, ariko ntiyakora icyaha. Arangije yari yambaye umubiri w'icyaha, ngo utarigeze amenya icyaha Imana yamuhinduye icyaha, kugira ngo atubabarire, kugira ngo adukize urupfu. Twazaniwe no kutumvira Imana, twazaniwe no kurya ku giti cy'ubwenge bumenyekanisha icyiza n'ikibi Imana yari yatubujijeho. Nyamara hari abantu bibeshya yuko Yesu Kristo yaje ejo bundi mu myaka 2000 bishize, nyamara sibyo. Kuko iyo usomye mu byahishuwe igice cya 13, ibyashuwe igice cya 13 ku murongo wa 8 baravuga ngo guhera ku murongo wa 8 baravuga ngo abari mu isi bose bazayiramya, ni ya nyamaswa mutajya ngo ni Imana, umuntu wese izina rye ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama watambwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Ni ukuvuga ngo Imana yigize umuntu igihe yatanze igitambo cyatanzwe kuva umuntu yacumuye. Imana yaramaze kugambirira kera kuzamucungura. Mu rukundo rw'Imana nta kurimbura kurimo. Umurimbuzi ni Satani. Nyamara ikintu kibabaje uyu munsi wa none, abenshi birirwa baririmba Imana, abenshi bavuga ko bakijijwe kubw'ubwoba, kubwo gutinya Imana ngo ushobora kubarimbura. Ntabwo Imana irimbura. Abanyabwoba n'abatizera ntabwo bazabona Imana.
uwo nguwo ni inzira ya satani, ni amayeri ya satani yo kugira ngo abantu baheranwe n'ubwoba, nibanihana bihanane ubwoba, hanyuma uwo mutima w'ubwoba, umutima w'ubwoba utera urupfu. Bakomeze barindagire inyuma ya satani, bakomeze barye uburozi satani abatamika, barya uburozi bw'abahanuzi b'ibinyoma, barya uburozi bw'abiyita abakozi b'Imana batigeze batumwa n'Imana. Uwatumwe n'Imana ni Yesu Kristo. Yesu Kristo niwe wenyine waje kugira ngo atange ubugingo, abandi bose ni imirimo bihimbiye, abandi bose ni imirimo bihimbiye. Abo Yesu Kristo yasize ahaye ubwo bubasha bwo kuvuga ubutumwa bwiza, bwo kuvuga inkuru nziza ya Yesu, bwo kuvuga Yesu wazutse, bwo kuvuga Yesu ukiza ibyaha, ni intumwa ze, ni abamwizeye, ni abo yari amaze. Yarababwiye ngo muzantegerereze Yerusalemu. Ku munsi wa Pentekote Yesu Kristo yaragarutse mu buryo bw'umwuka. Bamaze kuzura umwuka wera rero batangira kuvuga ubutumwa bwiza. Ntabwo ubutumwa bwiza buvugwa n'abanyabyaha. Icyo cyo nongera ngisubiremo, ubutumwa bwiza ntabwo buvugwa n'abanyabyaha. Nyamara umunsi wa Pentekote wagiye kugera, ubutumwa bw'abavuga yuko Yesu Kristo atazutse bwari bwaramaze gukwira isi. Babandi birirwa bavuga Yesu ukora ibitangaza, babandi bavuga Yesu wapfuye, bavuga Yesu wahambwe, ariko Yesu wazutse ntabwo bajya bamuvuga. Uyu munsi wa none ndakuhamiriza yuko niriya Pasika bakizihiza ya buri mwaka, ni ya Pasika y'Abayisiraheli bava muri Egiputa. Ni ya Pasika n'ubundi cyagiye bicaga Yesu bari barimo kwitegura. Ni ukuvuga ngo n'isabato baruhuka uyu munsi wa none birirwa baririmba, ni ya sabato n'ubundi abishe Yesu birirwaga baririmba. Ni ya yindi bagiye kuvuna amaguru y'abari babambwe, nuko basanze umwami wacu yamaze gutanga. Ariko ni ukuvuga ngo bari barimo kurwana no kugira ngo iyo sabato idatangira. Niyo sabato y'umunsi. Ukwiriye kwibaza rero, mbese Yesu Kristo wakurikiye ni Kristo wabambwe uhereye ku kuremwa kw'isi? Kuko hano mu gice cya 12 n'umurongo wa 8 haravuga ngo, igice cya 13 umurongo wa 8 haravuga ngo, abari mu isi bose bazayiramya, umuntu wese izina rye ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama watambwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Ntabwo ari Yesu wa wundi watambwe ejo bundi. Yiyerekanye ngo ku mpera z'ibihe, ku mperuka y'ibihe, ariko yari ariho kuva na kera. Yakunze kubabwira ngo Aburahamu atarabaho ndiho. Hari abibaza yuko Yesu Kristo tuvuga ari Yesu Kristo Aburahamu aruta ubukuru. Ntabwo ari byo. Hari abibaza yuko ari Yesu Kristo ngo uvuka kwa Dawidi. Mu muryango wa Dawidi nta Yesu uvukamo. Muzasome neza Bibiliya, muzasome neza Bibiliya. Mu muryango wa Dawidi nta Yesu uvukamo. Mwongeye mufate Bibiliya muyisome neza. Nawe ubwo yarabibabajije ati bishoboka bite yuko Dawidi yanyise umwami we, hanyuma naba umwana we gute? Babura icyo bamubwira, barahora. Muzasome amasekuru ya Yesu murebe, nta gisekuru na kimwe kirimo. Biriya bisekuru byose ni ibisekuru bya Yosefu, umugabo wa Mariya nyina wa Yesu. Nibura nta nubwo ari ibisekuru bya Mariya nyina wa Yesu. Rero ntukuvuga ngo ntabwo Yesu tuvuga ari Yesu uvuka mu isi. Abasenga Yesu wo mu isi nyine bakora iby'isi. Okay. Rero kuri iki kijyanye n'isabato n'ikiruhuko, twari twavuze ngo hari byinshi wibaza ukuntu byaba bimeze ukabibura. Mbese Imana yaba yaratanze amasabato atandukanye? Mbese isabato ivugwa mu Itangiriro igice cya 2 ni iyihe? Uyu munsi wa none nari nababwiye ngo byaba byiza tubivuzeho twayitangiye. Ubu ngubu mu Rwanda twatangiye isabato. Isabato yatangiye izuba rirenze, niko Bibiliya yigisha. Itangira izuba rirenze, ikarangira izuba rirenze. Isabato y'umunsi, isabato
y'umunsi. Uretse ko isabato yo mu itangiriro mu gice cya kabiri, ndetse isabato yo mu mategeko ntabwo itwereka aho irangirira, ntabwo itwereka aho irangirira. Tubona yuko Imana yaruhutse isabato irangije imirimo yakoze yose. Imana yaruhutse isabato irangije imirimo yakoze yose, ntabwo yongeye gukora imirimo yose. Baravuga ngo ijuru n'isi n'ibirimo byinshi byose birangira kuremwa. Ku munsi wa karindwi Imana irangiza imirimo yakoze, iruhuka ku munsi wa karindwi imirimo yayo yose yakoze. Imana iha umugisha umunsi wa karindwi, iraweza kuko ari wo Imana yaruhukiyemo imirimo yakoze. Ahangaha ho muri Bibiliya ntagatifu nako muri Bibiliya yera mu Kinyarwanda nta nubwo bazanamo ijambo isabato, ariko ahandi mu itegeko hazamo isabato. Twemere ko isabato ari umunsi wa karindwi, ariko ni uwuhe? Karindwi bivuga umubare w'Imana, gatandatu bikavuga umubare wa shitani, kandi ni ukuva isi yaremwa. Karindwi ntawe uzi niba ari Satade, ntawe uzi niba ari uyu munsi, ntawe uzi niba ari igihe ki. Icyo tuzi ni uko isabato bivuga ikiruhuko, karindwi bivuga umubare w'Imana, bivuga umwuzuro. Rero muri Yesu Kristo niwe byose byuzuriramo, niwe kuzura k'Imana kose kugaragariramo. Rero noneho dufate abavuga umunsi. Rero ahangaha biragaragara yuko dufite hano ikarita y'isi igaragaza amasaha uko agenda atandukana. Ni ukuvuga ngo hari ahantu bari inyuma yacu ho amasaha 12, hari abandi bari imbere yacu ho amasaha 12, kandi niko bimeze ku isi yose. Bivuze ngo isabato ntabwo isabato itangirira rimwe. Hari abo twatangiye isabato bo bayigezemo hagati, hari abo twatangiye isabato bo bakiri mu mirimo. Icyo kintu dukwiriye kugitekerezaho. Mbese iyo birivuze isabato ibivuze umunsi? Ku rwanjye ruhande no. Isabato ni ikiruhuko, kandi ikiruhuko cy'ukuri ni Kristo. Muri Kristo Yesu niho turuhukira. Turuhuka iki? Ntabwo turuhuka imirimo, ni ukuruhuka ibyaha, ni ukuruhuka ubucakara bwa Satani. Uwageze muri Kristo Yesu ntabwo agikora ibyaha ukundi, ntabwo akigundagurana n'ibyaha. Reka dusoreze mu isomo twasomye n'ubundi mu Byahishuwe igice cya 14 ku murongo wa 13. Twumve umuntu aruhuka ate. Ntabwo umuntu asubika imirimo, ntabwo Imana yasubitse imirimo, kandi itegeko ravuga ngo kuko Imana yaremye ijuru n'isi mu minsi 6, umunsi wa karindwi ikaruhuka. Rero tugomba kuruhuka isabato nk'uko Imana yayiruhutse. Numva ijwi rivugira mu ijuru rimbwira riti, andika utuhereye none hahirwa bapfa bapfira mu mwami wacu. Umwuka nawe aravuga ati, ye ngo baruhuke imihati yabo, kuko imirimo yabo ijyanye nabo ibakurikiye. Imihati, imirimo byose biba birangiye. Turuhukira muri Yesu Kristo rero, mu mwami wacu. Hano Yesu Kristo nyine nk'uko twabibonye muri Yohana igice cya 3 ku murongo wa 14 yavuze ngo, kandi nk'uko Mose yamanitse inzoka mu butayu, niko umwana w'umuntu akwiriye kumanikwa, kugira ngo umwizera wese abone guhabwa ubugingo buhoraho. Nta muntu ushobora kubona ubugingo buhoraho atararuhuka. Ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka. Kandi ntabwo uhabwa ubugingo buhoraho ngo wongere usubire nanone uzongere ugaruke gutyo. Oya,
on off ntabwo ari byo. Buriya ni ubutumwa bw'abadayimoni, bwa butumwa bwigisha abantu yuko bakora ibyaha bakabyihana, bagakora ibyaha bakabyihana, bakongera bakabisubiramo bakabyihana, bakongera bakabisubiramo bakabyihana. Hoya, buriya si ubutumwa bwa Bibiliya, si ubutumwa bw'ijuru, ni ibihimbano by'abantu. Eh, ku murongo wa 16 nyine ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Kuko Imana itatumye umwana wayo mu isi gucira abari mu isi ho iteka, ahubwo yabikoreye kugira ngo abari mu isi bakizwe nawe, abadashaka gukira, abadashaka kurimbuka, nako abadashaka kwakira ubugingo buhoraho. Ibi ngibi Imana yarabikoze kandi yabikoreye buri muntu wese. Nyamara umurimo w'Imana nk'uko twabibonye uyu munsi cyangwa ejo hashize sinibuka, twabonye yuko umurimo w'Imana Yesu Kristo yivugira ubwe akavuga ngo umurimo w'Imana nguyu ni ukwizera uwo yatumye. Niwo murimo abantu bafite wonyine, ni ukwizera. Ni ukwizera, ntabwo ari ukubwiriza, ni ukwizera, ntabwo ari ukuririmba, ni ukwizera ukabona ubugingo buhoraho, ntabwo ari ugukora, ni ukwizera. Rero ntabwo Yesu Kristo yaje gucira abantu bari mu isi ko iteka. Ku murongo wa 18 haravuga ngo umwizera ntacirwaho iteka, utamwizera amaze kuricirwaho kuko atizeye izina ry'umwana w'Imana w'ikinege. 19 uko gucirwaho iteka ni uko umucyo waje mu isi, abantu bagakunda umwijima kurutisha umucyo, babitewe n'uko ibyo bakora ari bibi. Ibyo abantu bakora byose ni bibi. Ibibi ni ibyiza by'abantu ni bibi mu maso y'Imana. Gukiranuka k'umuntu ni icyaha mu maso y'Imana, biranduye mu maso y'Imana. Gukiranuka k'umuntu ngo ni ubushwambagara bwuzuye ibizinga mu maso y'Imana. Urasabwa kwemera Imana ikagukuramo ubwo bushwambagara, ikakwambika gukiranuka kwa Kristo, we gukiranuka kwacu. Umuntu wese ugikora ibyaha aciriweho iteka mu maso y'Imana. Ntabwo ari Imana imuciraho iteka, niwe ubwe uba wiciriyeho iteka kuko yanze kuva mu mwijima ngo aze mu mucyo, kuko yanze kwizera Yesu Kristo. Nyine ku murongo wa 19 ngo gucirwaho iteka nuko umucyo waje mu isi, abantu bagakunda umwijima kurutisha umucyo, babitewe nuko ibyo bakora ari bibi. Abenshi bibaza yuko ibibi Bibiliya ivuga ari ibibi abantu bavuga. Ntabwo ari byo. Igiti cy'ubwenge bumenyesha twariyeho ni igiti cy'ubwenge bumenyekanisha icyiza n'ikibi. Icyo giti cyose ni kibi. Rero Imana yari yatubujije kukiryaho. Imana yari yagize gute? Yari yaratubujije kukiryaho, ivuga ko umunsi twakiriho tuzapfa. Nyamara Satani yaje aravuga ngo ntabwo muzapfa. Abantu uyu munsi wa none barimo baragendera kuri icyo cyizere Satani yabeshye Eva, aravuga ngo ntabwo muzapfa. Abenshi amadini yirirwa bashimashima, abakozi b'Imana birirwa bababeshya, bavuga ngo ntabwo muzapfa, ngo ntabwo muzarimbuka, ngo nimukora gutya ntabwo muzarimbuka, ngo nimujya gutya ntabwo muzarimbuka, nimutizera muzarimbuka. Ndetse Bibiliya iravuze ngo abatizera bamaze gucirwaho iteka. Ntabwo ari abakora ibyaha, ntabwo ari abakora ibyaha, kuko twese twakoze ibyaha ntitwashyikira ubwiza bw'Imana. Imana itanze amategeko, itanga amategeko ngo kugira ngo tugerageze, kugira ngo Bibiliya ivuga ngo amategeko ni indererwamo. Amategeko ni umushorera utugeza kuri Kristo. Ntabwo amategeko adukiza.
nta muntu amategeko akiza. Abayahawe, abageze mu gihugu cy'isezerano ni Kalebu na Yosuwa gusa. Ah, abari baravuye muri Egiputa, abandi bose ni abavukiye mu butayu. Abenshi rero bavuga ko batangiye urugendo rujya mu ijuru, bajye bitonda. Mu rugendo rujya mu ijuru uhabwa amategeko, nyamara ayo mategeko uhabwa nayo kukugerageza, nayo kukwereka uko uri. Ni indorerwamo Imana ishyize imbere yawe kugira ngo utagira icyo wirata, ujye ubona ububi bwawe, kandi buri gihe uko wirebeye mu mategeko usanga uri mubi, usanga uri mubi. Mu Kuva igice cya 20 ku murongo nyine ku murongo wa 20 mu gifaransa bakoresheje ijambo rivuga ngo Moïse leur répondit, ne craignez rien, si Dieu cette approche de vous, c'est pour vous mettre à l'épreuve. Ni ugutanga umugabo, ni ugutanga umugabo, ni ugutanga umugabo. Mu gifaransa bakoresheje ijambo gutanga umugabo, mu kinyarwanda bakoresheje ijambo kugerageza. Amategeko yatanzwe kugira ngo Imana itange umugabo, abantu bamenye ko ari babi pe. Kandi amategeko koko buri gihe iyo uyirebeyemo usanga uri umunyabyaha, usanga uri umunyabyaha. Nta muntu n'umwe wirebera mu ndorerwamo y'amategeko ushobora gusanga ari perfect, ushobora gusanga akiranuka. Nubwo yakwibaza ko arimo gukiranuka, aba yibeshya nyine. Ubwo ngubwo doze y'uburozi y'inyigisho z'idini iba yaramaze kumurenga. Ariko aho tugaragara yuko dukiranuka ni muri Kristo Yesu, we mukiranutsi. Muri Yesu Kristo nibwo dukiranuka, kandi muri Yesu Kristo tuba turuhutse. Abavuga ko rero bazajya mu ijuru bagikora ibyaha ntibishoboka, abataruhurwa na Yesu ntibishoboka. Uyu munsi nari nifuje yuko dusangira aka kantu, dutekereze. Isabato yo mu Rwanda itandukanye n'isabato yo muri Australia. Isabato yo mu Rwanda itandukanye n'isabato yo muri Amerika. Bamwe bahagarika imirimo, abandi bakirimo kuyikora. Abandi basubira mu mirimo, abandi bahagaritse imirimo. Mbese isabato Imana ivuga, iyo Bibiliya ivuze umunsi ibivuze amasaha 24? Mbese Imana ibara nk'abantu? Mbese birashoboka? Imana ibara nk'abantu? Twanabonye yuko hari ibihugu ugira gutyo ugasanga umunsi ubaye muremure. Bivuze ngo na cya kinyuranyo cy'amasaha 12 ushobora no kujya gutyo ugasanga bibaye amasaha 18, 20, hafi umunsi wose, ku buryo usanga bamwe bari vendredi cyangwa kuwa gatanu mu bimenyerewe, cyangwa kuwa nyuma ku badivantiste. Ugasanga bamwe bari kuwa nyuma barimo baritegura isabato, abandi barimo barayisoza. Mbese iyo ni isabato imwe? Nyamara Bibiliya avuga ngo Uwiteka Imana abera hose icyarimwe. Isabato rero niba ishushanya Kristo, ikwiriye kuba ikiruhuko kimwe. Nta kuntu wambwira yuko umuntu uri mu kazi mu Rwanda akoze icyaha, mu gihe uri muri Australia nta cyaha arimo gukora, kandi mwese muri mu kazi kamwe. Ntabwo bishoboka. Ibyo ni ibintu, ni ukuvuga ngo ibintu by'Imana biri identique. Ibintu by'Imana biri uniforme. Itegeko Imana itanze riba ari rimwe. Yesu ni umwana. Ibwiriza atanze ni rimwe ku isi yose. Ntabwo rihindagurika bitewe n'imipaka, ntabwo rihindagurika bitewe n'imico. Ni rimwe ku isi yose.
kuko imana ni imwe, kwizera ni kumwe, batisimu ni imwe, ndetse kiliziya ni imwe. Kiliziya cyangwa se urusengero ni rumwe. Ibindi byose bigiye bitandukanye bigenda bihindagurika ni ibihimbano by'abantu. Yesu akavuga ngo bansengera ubusa, kuko inyigisho bigisha n'inyigisho z'abantu. Ndetse Bibiliya ahandi ikavuga ngo amasengesho y'umunyabyaha ni ikizira ku Uwiteka. Abavuga izina ry'Uwiteka babanza bave mu bidatunganye. Hari umugore unyibasiye, reka mbibabwire, hari umugore unyibasiye kuri YouTube urimo kuntuka ku buryo buteye ubwoba, kandi wiyita umukozi w'Imana, abantu bose bashitse bakurikira. Ntabwo ndi bumvuge mu izina, ntabwo ndi bumere nkawe, ariko biteye agahinda kubona umuntu avuga ngo ni umukozi w'Imana, yirirwa ahanura, yirirwa asengera abantu, yirirwa yigisha, yirirwa agira gute, yabaye ikimenya bose, ariko kuko gusa mutavuga ibintu kimwe, kuko mutabona ibintu kimwe, akakwadukira akagutuka muri commentaire. Biteye agahinda, ariko ibyo ngibyo ntacyo bitwaye. Tuzabamenyera ku mbuto zabo, niko Bibiliya ivuga. Yesu niko yasize atubwiye, biri clear. Bya bandi bavuga ngo iyo uvuze umuntu ngo uzarimbuka, bakakubwira ngo bacireho iteka, ngo nguciye urubanza. Hoya, uvuze ko igitari kibi ntabwo ari wowe uba ukigize kibi. Mu Kinyarwanda bavuga ngo uvuze ko nyir'urugo yapfuye ntabwo ari wowe umwishe. Abakora ibyaha bazarimbuka, baba basenga baba badasenga. Abantu batizera bazarimbuka, baba bakiranuka baba badakiranuka. Inzira ni ngari kandi abayicamo ni benshi, ariko ijyana abantu ku kurimbuka. Mwibuke amagambo Yesu Kristo yabwiye intumwa ze arimo kubabwira ibyo kugaruka kwe. Yababwiye ayahe magambo? Ntabwo yababwiye ngo muzasenge cyane, hoya. Ntabwo yababwiye ikindi, ntabwo yababwiye kurwana, hoya. Ntabwo yababwiye guhunga, hoya. Ahubwo yababwiye amagambo akomeye. Ku gice cya 24 cya Matayo, guhera ku murongo wa 3, ngo yicaye ku musozi wa Elayono, abigishwa baza aho ari biherereye, baramubaza bati, tubwire, ibyo bizaba ryari? N'ikimenyetso cyo kuza kwawe n'icy'imperuka y'isi ni ikihe? Hari ukuza kwe, ariko hakaba n'imperuka y'isi. Ni ibintu bibiri bikwiriye gutandukanywa. Yesu Kristo kuza kwe ntabwo guhuye n'imperuka y'isi. Hari imperuka y'isi ukwayo, ariko hari ukuza kwe. Ku munsi wa Pentekote yaraje ku ntumwa ziramubona. Yego, ku munsi wa Pentekote yaraje. Petero aravuga ati, wow, undi mwishe niwe ukoze ibi. None abandi buzura ibintu bita umwuka wera, ariko bagakomeza bagakora ibyaha. Bakuzura umwuka wera wo kuvugishwa kugira ngo amaco yinda, kugira ngo babone ibyo kurya, byo buzuza ibifu. Te agahinda. Rero Yesu ku murongo wa 4 ahise ababwira ngo, Yesu arabasubiza ati, mwirinde hatagira umuntu bayobya, kuko benshi bazaza biyitirira izina ryanjye bati ni jye Kristo. Bazayobya benshi. Hamaze kuyoba benshi biyitirira izina rya Kristo. Hamaze kuyoba benshi biyitirira izina rya Kristo. Yaragiye ageze ku murongo wa 23, aravuga ngo 23, icyo gihe umuntu nababwira ati dore Kristo ari hano, n'undi ati ari hano, ntimuzabyemere, kuko abiyita Kristo n'abahanuzi b'ibinyoma bazaduka bakora ibimenyetso bikomeye n'ibitangaza, kugira ngo babone uko bayobya n'intore niba bishoboka. Twabonye yuko intore nizo mu itorero nyine, bakora imirimo n'ibitangaza. Ibitangaza bimaze kuyobya abangana iki? Bimaze kuyobya abangana iki?
Ah, ibitangaza bimaze kuyobya benshi cyane. Ibitangaza bimaze kuyobya benshi cyane. Ah, mu rwa mbere rwa Timoteyo igice cya 4 haravuga ngo ubuhakanyi bwo mu minsi y'imperuka, ariko umwuka avuga yeruye ati mu bihe bizaza bamwe bazagwa bave mu byizerwa, bite ku myuka iyobya n'inyigisho z'abadayimoni, bayobejwe n'uburyarya bw'abigisha b'abanyabinyoma, bafite inkovu z'ibyaha mu mitima yabo nk'iz'ubushye, babuza kurongorana, baziririza ibyo kurya Imana yaremye, kugira ngo abizera bakamenya ukuri babirye bashima. Kuko ibyo Imana yaremye byose ari byiza, ntiharimo icyo gutabwa iyo cyakiranywe ishimwe, kuko cyezwa n'ijambo ry'Imana no gusenga. Okay. Iyo mirimo n'ibitangaza turagenda tukayibona muri iki gice cya 13 cy'ibyahishuwe. Iyo nyamaswa ukuntu ikora ibitangaza. Okay. Guhera ku murongo wa gatanu, iyo nyamaswa ivuye mu gitaka ihabwa akanwa kavuga ibikomeye n'ibyo gutuka Imana, ihabwa no kurama ngo imare amezi 42. Iby'imibare rwose mbisubiremo, nubwo nibyo turimo tuvuga iby'isabato, ntabwo Imana ibara nk'abantu. Ntabwo ubwenge bw'Imana bumeze nk'ubw'abantu. Hoya. Mu bwami bw'Imana ntabwo bwira. Mu bwami bw'Imana ntabwo babarama ibihe ntibibarwa. Mu bwami bw'Imana ntabwo haba umunsi w'amasaha 24. Ibyo ni ibyo mu isi, ni ibyo muri gatandatu burira buracya, ni ibyo muri gatandatu. Nimusoma Itangiriro, Imana irema ibintu, ahantu havuga ijambo burira buracya ni mu minsi 6. Ku munsi wa 7 ntabwo bwongeye kwira ukundi. Mu bwami bw'Imana rero nta burira buracya. Ikiruhuko, iyo ugeze mu bwami bw'Imana uruhutse by'iteka ryose. Iyo uruhutse kuriya uruhuye na Yesu, iyo wemerewe gupfira mu mwami wacu, imirimo ibirangiye. Ntabwo Imana ibara 1, 2, 3. Ibyo ngibyo ni ibintu by'abantu, byahimbwe n'abantu. Hari igihe mu Rwanda, abazi amateka cyane, hari aho bavuga yuko mu Rwanda hari n'igihe icyumweru kitagiraga iminsi 7. Ibi ngibi byo kuvuga ngo icyumweru kigira iminsi 7, kigizwe n'iminsi 7, bishobora kuba ari ibintu byaje nyuma. Ku murongo wa 7 baravuga ngo ihabwa kurwanya abera no kubanesha, ihabwa no gutwara imiryango yose n'amoko yose n'indimi zose n'amahanga yose. Abari mu isi bose bazayiramya, umuntu wese izina rye ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama watambwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Iyo nyamaswa rero nta muntu n'umwe ushobora kuyicika. Umuntu wese, ubuhungiro ni muri Kristo. Uzarokoka inzara zayo, uzarokoka kuyobya kwayo, ni umuntu wenyine wizeye Yesu Kristo. Ni umuntu wenyine uyoborwa n'umwuka w'Imana. Ni umuntu uri muri Kristo Yesu. Aba yagiye, aba yayirokotse. Ariko za nyigisho zose zibabwira ngo murwane na Satani, ukarwana na Satani ubuzima bwawe bwose. Za nyigisho zose zibabwira ngo murwane n'ibyaha, ukarwana n'ibyaha ubuzima bwawe bwose. Izo ntambara zibera hanze ya Kristo. Zibera hanze ya Kristo. Ntabwo zibera muri Kristo. Muri Kristo Yesu nta ntambara zibamo. Muri Kristo Yesu abantu bararuhuka. Baba baruhutse by'iteka. Umwana nabaruhura, umwana nababatura muzaba mubatuwe by'ukuri. Muzamenya ukuri kuri kubabature, umwana nababatura muzaba mubatuwe by'ukuri. Ababatuwe rero na Kristo dukomeze dushima Imana. Nyamara n'abatarayemera kubaturwa muri ubwo buryo, turabasabira
Imana yo yakoze ibyo igomba gukora. Icyampa mukemerera Yesu mukamukingurira akaza akabakiza ibyaha, akica kamere y'icyaha muri mwebwe, akabasobanurira byose. Umwuka w'Imana akabasobanurira byose. Ntimukomeze kugenda mugenda mu nyigisho z'aba bantu ngo bafite inyigisho z'abadayimoni. Abangaba babuza abantu ibyo kurya n'ibyo kunywa n'ibyo kurongorana n'ibiki. Abangaba bibera mu bintu by'umubiri gusa. Abangaba bavuga yuko ku musaraba hava amabati, bandi bavuga ko ku musaraba hava amafaranga, bandi bavuga ko ku musaraba hava ibirayi. Umusaraba urababaje. Ku musaraba niba hava ibirayi ni ukuvuga ko hagiye ibirayi. Ku musaraba niba hava umuceri ni ukuvuga ko hagiye umuceri. Ariko ku musaraba wa Yesu hava ubugingo, kuko hagiye ubugingo. Hagiye ubugingo bw'Imana, ubugingo bw'Imana. Imana itugirire neza, mukomeze mugubwe neza. Abakiruhuka isabato y'umunsi ikomeze babere y'umunezero, niba bishoboka ko mushobora kunezerwa mukiruhuka isabato y'umunsi. Imana ibagirire neza, mukomeze mugubwe neza, n'abandi aho bari hirya no hino bakomeze bagubwe neza. Duhuza ibyo twizera n'ukuri kw'ibigaragara, twibaza uburyo ki ikintu gishobora kuba icyaha mu Rwanda ntikibe icyaha muri Kenya, kuko dutangira isabato mbere, ni mbere cyane inyuma, ni mbere yaho batangira isabato mbere n'abandi. Dukomeze tumererwe neza, tekereze karindwi, wibaze ibyo ubamo, wibaze ibyo wakurikiye, wibaze iby'imyizerere yawe, kugira ngo ahari utarimbuka, kugira ngo ahari utaba mu isi wibeshya yuko ufite ubugingo buhoraho kandi waramaze gutandukanywa nabwo, wariziritse ku bintu bikujyana Gehinomu. Imana iturinde mu buryo bwose mu izina rya Yesu Kristo, amen. Sheri